Iminsi nicyo gisubizo. Umwana warezwe atyo, mwana wanjye, oya, akira, oya, nibaguhe taburete, nibagire gutya, bongere bagire gutya, oya, nzakujyana Dubayi nawe muri anniversaire. Iyo amaze kugira imyaka 18 aba iki? Wa mwana si we uhera mu biyobyabwenge, si we uta amashuri atabuze uyamurihira, si we ubyuka mu gitondo agaramye muri salon nziza cyane y'iwabo, ageretse amaguru ku meza, ari kunywa no kurya ibintu atazi aho byaturutse kandi ntagire icyo yimarira. None se iyo mureba abana barezwe batyo, abarezwe batyo mwumva ko bakoze ubukwe bwiza aha n'aha ni bande, ko bose banyereye muri ibyo, inzira zabaye izindi, ntabwo bakiri ku isi isanzwe? Biragoye yuko Biragoye. bagira icyo bigeraho. Umubyeyi wese ugura amahoro ku mwana we, niyo yaba afite amezi 6, niyo yaba afite amezi angahe. Hari Umufaransakazi wigeze kunyigisha kurera abana, kambwira ati: "Umwana iyo wamuhinduka ukabona ntiyitumyeho, yanyoye, akarira, mureke arire, aba afite gahunda ze cyangwa afite ibyo ashaka kukubwira utaramenya." Ndibuka ko umwana wanjye wa mbere yajyaga arira, nkamwicara iruhande, nanjye nkarira. Nari umwana, nabyaye mfite imyaka 18 n'amezi, urumva, nanjye nkarira ariko simuterure. Nyuma y'amezi 2 n'igice umwana wanjye yari asinziraga ijoro ryose, bugacya mu gitondo kandi yakoze, bugacya mu gitondo nkamukarabya, nkamwosa, nkajya ku kazi. Yakuze neza, nta kibazo. Ubu rero umwana baraterura, ibintu by'ibikinisho utamenya n'ubwoko bwabyo, hanyuma yamara kugira umwaka bakamuha ikintu akakijugunya, bakamuha ikindi akajugunya, nuko akazabona icyo ashaka agatuza. Ubuzima siko buzafata abo bana. Ntabwo isi izahuma, ntabwo isi igura amahoro. Yahuwa.